kuri baba bimubye ntabwo baba bimubye kora ko bagushimye hujya n'ukuri kuberekanye jamaso yabashaka kureba ntagaruka bashyigikira ibintu uri gukora ikindi kuvuga ngo ababyeyi bo famiye uvuga na mubyeyi umwe wakwifuza kubona umwana washyira ubwambure bwe gutabwandi reka rero ubwo rero ikintu gituma akenshi abakobwa bakora ibyo bintu icya mbere ni ukumva ko badashaka gukora bashaka kubona ibintu byihuse ndetse n'ibyishimo reka maze suza ba diaspora muri bihugu bitandukanye hirya no hino ndetse n'abanyarwanda muri rusange by'umwihariko abantu mudukurikirana kandi mukomeje kudukora subscribe share ndetse na comment murabona rero gahunda yacu murayizi twarayibabwiye tuzajya dutumira abantu batandukanye abastari mu ngeri zitandukanye cinema musique mu buzima busanzwe nge rero tubana mu kiganiro mumaze kumenyera ni inshuti yanyu bakunda cyane w'abanyarwanda w'abanyarwanda bakunda cyane cyane hano ndi kumwe n'umwana w'umukobwa murabizi topic yacu ari topic turibuze kuvuga ariko reka banza bibwire by the way murakoze cyane amazina yanjye yitwa Umuhoza Lydia nkaba nifuje kubana namwe Lydia Krame Umuhoza Lydia Umuhoza Lydia ni ibintu byo kwishimira mwabantu mwe twa Lydia ambaye neza Merci beaucoup. Urasa neza karemana. Sibyo kutaritukuza. Naritukuza? Eh. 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 Reka reka ntabyo nzakorera abone igikara cyanjye cyose kitampagije. Ah, uriyongeza ikibuno. Ubyiyongeza. Ah. Ibyo mfite birahagije. Ikibuno ufite kirahagije. Ufite nyaje. Eh, ndayifite nagwaye bonye. Ufite abanya ariko ndashaka kumbwira nk'ikintu kimwe. Abahungu bakundira ikinyaje. Mbabura ubanze umwana mbere yo kugira ngo tuvuge topic tujye kuganiraho. Nice kintu wabonye abahungu bakundira nyashi. Ahubwo ni wewe wakakwiye kubiye nsobanurira wewe. Mwahubwo mukobwa mufite nyashi ni rihe banga mubitse muri nyashi. Oya ntekereza ko umuntu ufite nyashi iyo yambaye araberwa garagara neza. Umuntu ufite nyashi. Ahita fitting. Noneho ushatse kuvuga ngo ba mama size. Oya nago nabo mbavuze. Oya bivuge bujye. Neta yabi bakwiriye. Bambara nayo ikaba fitting. Eh. Ndashaka ibanga riri muri nyashi ni irihe ritubwiye ahubwo abasore nibo bagakwiye kubisobanura bakatubwira ese kuki bakunda abakobwa bafite nyashi nimwe mu ahubwo mwe mwa mwashizemo iki muri nyashi gituma nyashi zibakuru kuko impamvu abakobwa babikora nuko babona abasore benshi bari kwirukira abakobwa bafite nyashi kavuga tubwo nge niba ntaye mfite ubwo isoko ndivuye ubwo abakobwa badafite nyashi oya nago tuba oya nago ndivine hanyuma se abakobwa bambara ibibuno kugira ngo bazane nyashi abakobwa bambara baba bifuza nyashi bo mane yanjye abo ngabo bo baba bashaka kugira ngo hari gihe ubu ari kubona kenda ari keza ukavuga ati rero bitewe na size yanjye bitewe na size yanjye igendanye na nyashi oya cyangwa akaba yifuza kenda akavuga ati ariko ukuntu nteye nago bizafite ingana kara kenda bikaba ngo ngwe kajya kugura ikibuno nge niko mbitekereza ntago urakigura ntago uragipima oya nje ntago ndacyamba wazihanganya ukagipima tukakongera guhura ukambwira ukuntu kiba kiremereye ukuntu kiba kiremereye ariko nimbihora nzakubwira ushaka kongera kongera kandi nakubwiye ngo ntago nziyongeza ibyo ufite birahagije yes topic iyo munsi tugiye kuganiraho twari tubanje kuganiraho na Lydia Gakyoya kugira ngo tujye tubanza tunabasusurutse topic iyo munsi iragira ati kuki abakobwa abatuye isi muri rusange tureke kuvuga abanyarwanda uretse ko hari ibintu abana b'abanyafurika biganye kubera abazungu si byose ntabyo twagiraga ese kubera icyo abana b'abakobwa bari kwifotoza amafoto kenshi bakashyira ku mbuga nkoranyambaga bambaye ubusa barakoresheje amasajari ni iyihe mpamvu rero Lydia n'umwe mu basesenguzi cyangwa se mu nararibonye muri ibi bintu abantu mu muziki kuri social media ndashaka noneho adusobanurire ni iyihe mpamvu abakobwa benshi bari kwifotoza amafoto bambaye ubusa ku mbuga nkoranyambaga bari gukora ama website abari koherezanya ubusa kuri WhatsApp mpamye ko kuri njye ntago ari ibintu bishimishije wende buraza kutubwira impamvu se ibi bateraniye se ni imiryango baturukamo ese nuko bameze ndi kumva nshaka utuganirire kuri icyo kintu kuko YouTube yacirirwa n'abantu ingeri zitandukanye abiyubashye urubyiruko rukeneye guhabwa impanuro noneho Lydia nicyo kintu twagutumiriye hano muri studio zacu niki wowe ubona nk'umukobwa mugenzi wabo gituma abantu bakobwa babasha kwambara ubusa bakerekana ibice by'umubiri wabo byibanga kugira ngo
gutwike se n'ugutwika no kugira ngo babone amafaranga dasha kudusobanurire muri rusange urakoze cyane kuri icyo kibazo umbajije je ntekereza ko impamvu abakobwa benshi bakunda kubikora icya mbere aureba nk'umuntu w'umustari waherekera ari gukora yamara kumubona wenda yabona levo agezeho akavuga ati se ngewe hariya nahagera gute cyangwa se akavuga ati se ko nanjye nifuza buri buzima nzabubona gute bizagenda bite akavuga ati kandi inzira yanyuzemo ndumva zigoye hari no kuntu umustari atanga urugero akavuga ati ngewe byagenze gucya nagendaga namagura amasaha biri nkongera nkata uri kumva ari amasaha ne ku munsi yabivuga gucyo wenda umwana w'umukobwa yavuga ati ngiye hari ya se izo nzira nago nzazishobora gahita avuga ati rero uburyo bwihuse nahita mbikoramo nuko ngomba guhita mfata amafoto yanjye namba ibusa nkahita nyacuruza nyuma rero yo kuyacuruza akenshi uzanarebe iyo umuntu ashyize amafoto hanze yambaye ubusa abantu bahita batangira kumubwira ati wambaye neza urasa neza uteye neza nawe koko agahita yumva ko ari byo ariko aba bantu mu byukuri baba babimubwiye ntago baba babimubwiye kubera ko bagushimye hoya ni ukuri kubereka ibyo amaso yabo ashaka kureba ntago ari uko bashyigikiye ibintu uri gukora ikindi kuvuga ngo ababyeyi ngo famiye uvukamo na mubyeyi numwe wakwifuza kubona umwana washyira ubwambure bwe ku karubanda reka reka ubwo rero ikintu gituma akenshi abakobwa bakora ibyo bintu icya mbere ni ukumva ko badashaka gukora bashaka kubona ibintu byihuse bashaka no kwamamara bigahita bituma rero bishyira amafoto hanze n'amavideo bakabicuruza yego wenda nkawe Lydia ushobora kuba hari byishuzi kubera ko kesha ugendana n'abakobwa urumva agenda umuhungu ushobora kuba keshi bamwe mu bakobwa mugendana ntabwo ujye ubasha wenda cyangwa se bamwe mu bumva bari kuganira cyangwa bamwe mu miryango yabo ese ntabwo byaba ari ubuzima bubi butuma bakora ibyo bintu ese muri kuganira cyangwa umva babivuga bumva ari iki gituma nanone nyuma y'ibyo tubwiye babikora by'umwihariko niki wabashaka kugeraho uretse ubustare ikindi bashaka kugeraho ni iki urakoze ikindi kintu navuga ngaho icya mbere hari ukuba umwana w'umukobwa yarakuriye mu buzima bubi yamara gukurira mu buzima bubi akabona buzima ubwo buzima bubi kuzabuvamo bizaba ikibazo cyangwa se yasaba nk'umubyeyi we ikintu akamubwira ati mwana wanjye kubera ubuzima turimo mu by'ukuri ibintu uri kunsaba birenze ubushobozi akamubwira ati rero ujye unyurwa na duke ibonye umwana we akaba afite irari ry'ibintu biri hejuru bigahita biba ngombwa rero ko ashyira amafoto hanze cyangwa bitewe n'ikigari uri kugenderamo abantu bakakubwira ati se gute wacupira uri umukobwa mwiza ufite abasore hanze bagushaka n'abasaza wagize tukaguhereza amavuta tukaguhereza makeup ugashyira amafoto yawe hanze ukabona amafaranga ukava muri ubwo buzima ibyo bintu mama waba ari kukubwira ngo ubuzima ngo ugomba kunyurwa ngo ugomba kugendana ngo n'abantu ngo bari mu nzira nziza ibintu byiza wapi we ahubwo wasizwe n'iterambere uri muri analoge kandi twarageze muri digital ikigare nacyo kiri mu bintu yangiza abantu ubuzima kuba warakuriye mu buzima bw'abakene ukaba wifuza ubuzima buri hejuru n'ikindi ushobora no kuba ufite ingeso yo kutanyurwa akantu kose ubonye ukararikiye niyo umuntu yaraguze urukweta ati nanjye ndarushaka kandi n'amafaranga ufite uri kumva se amafaranga yava he ubwo rero ni za ngeso mbi umuntu ahita yishoramo hanyuma reka tuve kuri ubwo buzima noneho tujye ku bundi buzima bw'abana b'abakobwa wenda wari umukobwa umubiri wanyu ntekereza ko imibiri y'abakobwa yose ni imwe kabone n'ubwo umuntu yaba ari igikara undi ari inzobe imibiri yabo ni imwe n'ubwo amaraso atari amwe ariko tweze n'undi amaraso arasa n'ubwo DNA atari zimwe aba bana b'abakobwa bari kwiharaza gufata ibibuno byabo bakabihindura nkawe w'umukobwa uri bireba nk'inararibonye y'umukobwa ese bira bintu bigiraho abantu ingaruka cyangwa n'ubundi ahubwo bibongerera ubwiza kurusha uko bari bari ndashaka kudusobanura icyo kintu n'abantu badukurikiranye kuri solo ese mu gihe cy'ahazaza bizagenda gute okay urakoze cyane kuri ibyo ngibyo byo gukoresha ngo plastic surgery sibyo hari abakoresha ngo plastic surgery yo gushyiraho amabuno hari abakoresha ibindi bice mu by'ukuri bira bintu ntago ngiye ku mu bitekerezo byanjye ubwo ni igitekerezo cyanjye abantu batukurikiye batagira ngo ndimo ndavuga ibitekerezo byabo igitekerezo cyanjye mbona bidakwiye icya mbere bitera kanseri ikindi
bitewe n'amakuru tugenda twumva bavuga ko bafata ibintu repse mu nda bakabimanura bakabishyira hasi uri kumva ibintu by'ibyuma baba bakoresheje bagafata ibintu byo mu nda bakabimanura hasi urumva bari ibintu bibi ikindi ubwo se ngo mu myaka iri imbere yahazaza ubwo umuntu yakwibaza si ubwo nibaramuka basaze ese bazakomeza babigumane cyangwa bazajya bahura basubira handi kugira ngo bya bindi bitazabagiraho ingaruka umva jewe mu byukuri ntago bikwiriye ikindi si byiza ko bagakwiriye gukora birabintu ugomba kugumana ibyo bintu warufi urebye neza ubundi ubona ikibatera kubikora ni nk'ibiki ni kizere batifitiye cy'ububi bwabo cy'umiterere mibi bateye nabi ni nk'ikihe kintu ubona kibatera kugira ngo bakoreshe ibyo bintu basi babagira ngo umubiri wabo umere ndashaka none utubwire ko nka w'umukobwa ubize rero mama twagutumiye nk'umukobwa nicyo kintu ubona muri bo kibibatera kugira ngo bakore ibyo bintu icya mbere baba bashaka kongera ubwiza cyangwa se umuntu akabona ukuntu ateye ntago bimushimishije akavuga ati rero ngiye ndashaka gutera gutya ibi bintu kuba nteye gutya ntago binyuze agahita ajya gukoresha plastic surgery akavuga ati ngiyewe bazanshirireho amabuno amazuru bazayaconge ngo bazamukorera amabere umva ibintu byinshi bagenda bashyiraho icya mbere nuko ababona ukuntu ateye bitamunyuze akaba ngo bikaba ngombwa ko ajya gushirisha ibindi ashaka ubwiza burenze ubwa fiti uko hari n'abakobwa beza tujya tubona nabo bajya gukoresha plastic surgery ntabwo bavuga ngo ni abantu babigusaba bajya kuyikoresha hoya ingeri zose bajya kuyikoresha ingeri zose oh nkawe w'umukobwa wenda ubana na mama wawe mama oya ubu ngubu ntabwo turi kumwe ntabwo muri kumwe nk'abantu bakobwa reka nubwo mutaba muri kumwe nk'abantu bakobwa ubona bakora dusubira inyuma gatoya aba bakobwa bakora amafoto ku mbuga nkoranyambaga bakora ama website yabo bambaye ubusa ese ubu ubona nkawe wenda ugeranyije nk'umukobwa nta ngaruka bibagiraho nyuma yo gukora ibi ese nubwo barabonye amafaranga nta ngaruka bibagiraho cyangwa ntago wabikora ngo ubure ya mafaranga ndashaka kudusobanura okay ukintu kijyanye no gushyira ubwambure bwabo hanze cya mbere ushobora kuba uri umukobwa kandi ntago uzahora muri ubwo bukobwa uzaba umubyeyi uzagira abana ibyo ngibyo kuba uri kubikora se abana uzabyara ese bo bazabyakira gute ese umuryango wawe hari igihe umuryango uba wariyakiye ukavuga ati uriya ni umwana wacu hari umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo byaye ikibazo arakirigata ukavuga ati ngo niba byaragenze kuriya niba ari zo nzira yahisemo tugomba kumwakira numva ariko mu by'ukuri niba uri umukobwa ukaba uri gukora ibyo ngibyo umwana uzabyara we bizagenda gute umugabo uzagushaka wenda mugabo we simbiza ashobora kuza akavuga ati okay ubwo nzakwakira uko meze cyangwa akashobora kuba yabigukundira hari n'abagabo bameze gutyo ariko ikibazo ni ku mwana umwana uzabyara nawe azakura akenere gushaka ubwo se aramutse agiye gushaka bakavuga ati wenda kwa data bukwe cyangwa se kwa mabu ko umuntu wiyandarikaga kuri akishyira kuri social media ubwo uri kumva ari nde wajya kumushaka ugasanga umwana bimugizeho impact cyangwa akagenda muri sosiyete bakajya bamusereza ati mama wawe reba ibintu akora umwana agakurana igikomere cyo kuba mama we yarishyize amafoto hanze yandarika bivuze ngo no ku babyeyi hari ingaruka bibagiraho hari n'ababyeyi hari ingaruka zibagiraho noneho nshaka kukubaza hano kuri iyi ngingo nk'umukobwa uba wariyambitse kuri se hari umugabo ushobora kumufata akamushyira mu rugo ese hari umugabo ushobora kumufata akajya kumusaba iwabo nshaka kumbwire wowe uko ubibona ari nkawe reka tubigere nkawe uri kubikora uba wumva hari umuhungu ushobora kufata akajya kugusaba mu rugo iwanyu akagushyira mu rugo ese ubona kangwa bariya bakobwa bashobora gushobora ingo bakazubaka bitewe n'ibintu bakora ese ubona abana babo batazavuka babitozwa bitewe n'ibintu bakora bitemewe biteye isoni reka tubigifate nk'abanyarwanda wenda mu muco nyarwanda tuzi ko umukobwa ari uwikwije umukobwa atari uwambaye ubusa wowe ubibona gute noneho murusha kurwa wa mukobwa wambaye kwa kundi murusha kurwa wa mukobwa umeze kwa kundi ikijyanye n'urushaka ubundi baravuga ngo uwibahetse ababwiriza wo mu mugongo sinekereza ko niba ufite amafoto yawe wambaye ubusa ukayashyira hanze ugafata amavideo ukayashyira hanze ibice by'ibanga ukabishyira hanze umwana wawe se nakubona we nibyo uzaba umutoza nibyo uzaba umwereka nawe azakura ari muri iyo navuga muri iyo generasiyo nawe yumva yuko ibyo bintu ukora ari byiza nawe abishishikariye yumva ari byiza ahubwo ikibazo ni uko wenda tuzagira urubyiruko rwangiritse ugasanga turimo turatakaza umuco bitewe n'abantu bagiye bashyira amafoto yabo hanze wenda bagira n'urushako
ugasanga n'abana babo bibagizeho ingaruka nabo babikomereje ahubwo ikijyanye n'umugabo umugabo we abagabo bose najya kuba classifying abagabo bagira ibintu byinshi bagendera aho bari gukunda ariko ntekereza ko umugabo ushaka kubaka muzima ushaka kumugora uzamufasha kubaka bakarera abana bafite discipline bari kumurongo atagendera ko atajya gufata wa mukobwa urimo gushyira amafoto ye none se nibi ibintu byose ubishyize hanze ubwo ikintu kibanga waba usigiye umugabo wawe azaza avuga ati wenda kimbereye nk'amatsiko cyaba ari iki ubwo ntekereza ko wenda bitewe na kategori z'abagabo n'ibyo bakunda hari umuntu ushobora kumushaka ariko nuko umushaka mu byukuri sintekereza ko ushobora kuzamuhindura nuko ugenda wariyemeje ukavuga ati ubwo niko bizagenda niko tuzarwubaka niyo mpamvu rega abantu benshi bari gukora divorce none urashaka umugore urimo gushyira ubwambure bwe hanze ntago wagenda ngo utangire kumukaruma ngo wicara hasi ngo ugomba kwita ku mugabo ugomba kwita ku rugo hoya nibyo yamenyereye nibyo wamusanzemo ugasanga nyuma y'icyumweru ngo divorce ngo igiye hanze abana bagiye ku muhanda buri kumva rero ibyo ni ibibazo byinshi tugenda duhura nabyo yes iyo urebye ubona ingaruka abana bizabagiraho mu gihe ababana aba mama wabo bari kwambara ubusa ku mbuga nkoranyambaga bari kohereza ama video kuri za WhatsApp kugira ngo babe amafaranga bambaye ubusa bari kwiyandarika ku mihanda cyangwa se nahandi kugira ngo babone amafaranga ubone ingaruka ababana bizabagiraho ari nkizi nkawe nk'umukobwa wenda iyo birebye umukobwa ufite umuco nkawe ushobora kugira inama bagenzi wawe cyangwa se ushobora kuvuga uburyo ubibonamo ubone ingaruka ababana bizabagiraho mu kwambara ubusa kw'ababyeyi babo ari nkizi ikintu cya mbere abana kizabazaho nk'ingaruka hari gupfa kw'amarangamutima buriya ikintu cya mbere kibabaza abantu badapfa no kwibandaho cyane bura amarangamutima nicyo kintu cya mbere ushobora kubona umwana ngo wamwishyuriye ngo amashuri ngo wamuhaye ibyo kurya ngo mufite imodoka murimo kumuramujyana ku ishuri ariko mu by'ukuri amarangamutima ye yarangiritse ugasanga umwana ahora ababaye kubona mama we yirirwa yiyandarika papa we yirirwa yiyandarika nta burere bamuha batamwitaho nk'umwana ugasanga umwana arasohotse agiye ku muhanda cyangwa se gahita ajya kwidroga kugira ngo azajye abona ibyo bintu yataye ubwenge niko numva bari kuvuga ngiye umuntu yanyweye biriya bintu gahita ajya hango ubwo rero nibwo tuzajya tubona urubyiruko rwinshi rwagiye hanze tubura abana bajya mu mashuri ngo bige kubera ibikorwa by'ababyeyi bagiye bakora na ndangagaciro babahaye ubwo se uri kumva umwana niba adahawe indangagaciro ngo bamwiteho mu buryo bw'amarangamutima ubwo urubyiruko already rurapfuye birarangiye ubwo rero nizo ngaruka zizajya zigenda zigera ku bana yes reka tuve ku ngaruka z'abana ese aba babyeyi bababyaye ari urebye neza ubona ingaruka bibagira hari nk'izihe aba bakobwa usanga bambaye ubusa ababyeyi bababyaye bo ubwabo nicyo kintu ubona muri bo urebye nk'umubyeyi wenda tubigire nk'aba bakobwa bamwe tuzi bahisimbi n'abandi yurebye nka mama we cyangwa umubyeyi ububona yicuza iki mu buzima bwiwe kuba umukobwa wameze kuri ababyeyi nabo bagira ingaruka nyinshi kubona umwana wawe w'umukobwa witezeho byinshi witezeho kuzagira ahantu heza hashimishije arimo gufata ubwambure bw'akabushyira hanze agashyira amavideo hanze ababyeyi icya mbere ntabwo bibashimiye icya kabiri nabo barababara cyane mu buryo bw'amarangamutima aho usanga wajya kuganiriza umubyeyi akavuga ati birambabaza cyane kubona umwana wanjye w'umukobwa ashyira amavideo ye yambaye hanze yambaye ubusa yagakwiye kwifata nk'umukobwa ufite umuco akagira discipline ababyeyi bagira uburyo bw'amarangamutima ugiye ubaganiriza bose wasanga barangiritse ahubwo abakobwa nabo bagenda bahuriramo n'ibibazo ngo bya kanseri rimwe na rimwe ugasanga barimo baricuza iyo birangiye usanga bari kuvuga ati byagenze gutya ndicuza ndasaba imbabazi banciye mu muryango amarira ari menshi kubera ibintu bagiye bakora ubwo kugira ngo umubyeyi nawe azakubabarire bigasaba izindi step bakaza kuri social media akavuga ati umuryango waranciye byagenze gutarimo kwicuza dusoza ikiganiro cyacu
nicyo kintu ushobora kugira inama kwaba bana babakobwa nkawe nk'umukobwa ese ni imirimo y'amaboko ibari yarabananiye mbere kugira ngo tunasezere ese kugira ngo ukore ya mafoto ni ugutinya gukora ni ugutinya kuba bakora imirimo y'amaboko cyangwa nuko bahisemo kuba mu buzima bwa bagenzi babavutse bafana Jake inama nabagira ho ngaho icya mbere niba ukeneye ikintu nta kintu umuntu yageraho atakoze ikintu cyose gisaba gukora gisaba kwihangana uyu munsi urakora bigafailinga ejo bigapassinga uyu munsi uhura n'abantu bagucinege ariko ukabyirengagiza ugakomeza rero ni byiza yuko niba ari ukuba umukozi igenda ubu umukozi niba ari ugukora ikiyedi igenda ukora ikiyedi nta byo kuvuga ngo harakazi k'abahungu ngo harakazi k'abakobwa genda ubikore ibintu byo kuvuga ngo ukeneye ubuzima bwiza utabukoreye ntago ari byo shyira amaboko hasi ukore unyurwe na dukeya ubonye kuko ibyo bintu byo kugenda ushyira amafoto yawe hanze n'amavideo bizakugiraho impact ikindi kandi hari igihe ugenda mu kigaru ugasanga wowe wenda hari umuntu ugenda agakomeza bikanamuhira simbizi wowe ukagenda ukagera hari ugahituramo n'inzitizi ugahita ugaruka rero wagaruka inyuma ugasanga noneho bibaye bibi kurusha uko wari wagiye ugahita utangira kwicuza ugahita urya kwidraga ugasanga abantu bariyahuye abantu benshi bitewe no kutakira ibintu bari bagiyemo ni byiza rero kunyurwa n'ubuzima urimo ugakora ugakomeza ugakora ugashaka connection wenda z'abantu bagufasha kugira ngo ubone akazi ariko mu byukuri nuje muri byo bintu byo kujya hanze wishyira amafoto ya hanze n'amavideo munyurwe n'ubuzima murimo ikindi mukore cyane ntagira akazi usuzugura ubuzima bwiza nawe uzabubona hari n'igihe aba bantu bashyira amafoto hanze n'ibiki bari mu buzima bwiza hari igihe baba banatubeshya ari fake life babamo ese wigeze uganira nabo ngo wumve se bo babayeho bate wasanga nabo barara bari kurira ariko wowe ukabwifuza ukavuga ati bagezeyo nanjye ndabashaka ugasanga ufisize amafoto yawe hanze n'amavideo ejo bundi birakwanje hari impamvu babikoze nta nicyo bakuye yego mubona ku mbuga nkoranyambaga akodesheje imyenda ayambaye ariko mu rugo nyamara burya ari umuntu utira ahubwo ntacyo yigize abona muri ibyo bihe ahubwo akajya gukodesha imyenda gutyo akanaburara akanaburara kandi wewe wabonye ibyo kurya yego bibe bike ariko wabibonye kandi ntangaruka byagize yes ori direka tugushimire cyane kandi by'umwihariko dushimire abantu mukurikirana ibiganiro byacu mudahema kudukorera subscribe tuzaje tuganira ku ngingo zitandukanye ariko zifite icyo zimari y'abantu ndetse zifite n'icyo zibigishije tuzatubatumira abantu mbese abantu mu bice bitandukanye nibo tuzaje tubatumira iro yari Lydia twari twabatumiriye kandi yaduhaye impanuro nziza yazeye n'abandi bantu babakoga mu nce zitandukanye yazigaye ababyeyi ntekereza yuko ababwiye ko ubuzima mugenzi wabayemo wikifuza kuba amahubwo buharanira ariko wikifuza ko ibyo yakoze bibi nawe ari byo wakora ati ntaga amafoto yambaye ubusa ari yatunga abantu ahubwo ushobora gukora ibyo byose ukabigeraho hanyuma rero abantu bagukeneye kuri Instagram yawe bagukura hehe Instagram yawe yitwa ngo kugira ngo nabakeneye kubagira inama ashobora kubakugira inama kuri Instagram yanjye nitwa Umuhoza Jolie Lydia Umuhoza _ Jolie Lydia yes none kuri TikTok nitwa Jolie Lydia yes ubwo rero muze kumusura natwe mukomeze mudukorere subscribe mudukorere share njyewe mubana muri ibi biganiro nkuko bisanzwe nitwa abanyarwanda inshuti yanyu kandi bahoza ku mutima ihore bakunda cyane reka mbabwire ngo uwiteka akomeze kugendana namwe kandi ahorane namwe mu byifuzo byanyu.